Reka rero twihuse cyane twongere tugaruke ku makuru akomeye cyane. Ni amakuru agaruka ku bihembo karundura bigiye gutangirwa hano mu mujyi wa Kigali, aho rero nyakubahwa Perezida Paul Kagame ari muzahabwa ibyo bihembo bya African Heritage Concert and Awards bizatangirwa i Kigali mu minsi ibarirwa ku ntoki. Tugiye kuba rero tugaruka kuri aya makuru ku buryo burambuye, nongeye kuguha ikaze. Ubu rero byose byamaze gutegurwa kugira ngo ku nshuro ya mbere hazaba igitaramo ndangamurage nyafurika kizatangirwamo n'ibihembo bise African Heritage Concert and Awards, kizabera i Kigali, cyateguwe mu rwego rwo guha icyubahiro abantu bakomeye bo muri Afurika. Wahoze ari Perezida wa Tanzania John Pombe Magufuli, Perezida w'u Rwanda nyakubahwa Perezida Paul Kagame, wahoze ari Perezida wa Nigeria Goodluck Jonathan, hamwe n'abandi benshi bari mu bazahabwa icyubahiro muri ibyo birori biteganyijwe ku itariki ya 1 Mata 2023 i Kigali, nk'uko tubikesha urubuga rwa African Business. Nk'uko rero abateguye iki gitaramo babitangaza, ngo iki gikorwa kigamije kwishimira no guha icyubahiro abanyafurika bakomeye kandi bamenyekanye cyane binyuze mu bikorwa bitangaje byagezweho ku isi. Ibi rero abateguye bakavuga ko bigamije guteza imbere umuco nyafurika w'indashyikirwa no guteza imbere Afrocentrism. Iyi rero Afrocentrism bikaba ari uburyo bwo kwiga ku mateka y'isi, yibanda ariko nanone ku mateka y'abantu bakomoka muri Afurika n'umusanzu wabo mu mateka. Iki gikorwa kizaba ari ibirori no kumenyekanisha ku isi yose ibikorwa by'indashyikirwa byagezweho n'abanyafurika, harimo n'ababa muri diaspora bigaragaje mu bucuruzi, politiki, ubugiraneza, imyidagaduro, ubuhanzi ndetse n'umuco, ubumenyi n'ikoranabuhanga ndetse no mu guhanga udushya. Usibye rero guha icyubahiro mpuzamahanga ndetse no kumenyekana, ibihembo bizibanda ku kamaro gakomeye k'umuco n'ubuyobozi. Abateguye iki gitaramo bizera ko ari byo shingiro ry'iterambere rishingiye ku mibereho myiza y'ubukungu na politiki muri Afurika. Hashimwa abantu ku giti cyabo mu bihe bitoroshye, bahaye imbaraga abaturage babo kandi bigira ingaruka ku nzego zabo kugira ngo bagere ku iterambere rirambye kandi rihamye. Uyu mugabane wa Afurika rero ukabona komokamo abantu benshi ku isi bakomeje gutera imbere no kwiteza imbere, nubwo hari ibibazo byinshi banyuramo bituruka ku myumvire, aho abateguye iki gikorwa bemeza ko kizagira uruhare runini cyane mu guhindura imyumvire y'isi ku banyafurika, kandi bizanatera imbaraga zikomeye zikenewe kugira ngo habeho iterambere ry'umuco mu iterambere rirambye. Abateguye iki gitaramo baravuga ko guhitamo umujyi wa Kigali kugira ngo uzakire iki gikorwa cya mbere cy'igitaramo ndangamurage nyafurika hashingiwe ku ntsinzi nyinshi ngo u Rwanda rumaze kugeraho mu nzego zitandukanye, zirimo no kuba rumaze kumenyekana nk'isura ya Afurika. Ngayo nguko rero, ngayo mu by'ukuri amakuru twavuga ko ari meza cyane, kubera ko muri icyo gitaramo ni nabwo Perezida Kagame azaba umwe mu bazahabwa ibyo bihembo bya African Heritage Concert and Awards. Amakuru n'ubundi tuzaba tukugezaho icyo gihe nk'ibisanzwe 5 kuri 5 live. Reka twe dukomereje no muri aya rero nk'ibisanzwe. Amakuru yo mu karere k'ibiyaga bigari cyohere mu Rwanda, abaturage bakomeje kwambuka umupaka uhuza icyo gihugu na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bahunga imvururu zibera mu burasirazuba bwa Kongo, akarere ka Rubavu mu burengerazuba bw'u Rwanda. Harakirirwa izo mpunzi ko katangaje ko kazakomeza kuzakira kabifashijwemo n'ubuyobozi bw'ibanze ndetse n'ubw'igihugu. Gloria Tuyishime akomeza inkuru. Impunzi ziturutse mu gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zikomeje guhungira mu Rwanda kubw'umutekano muke ugaragara mu burasirazuba bw'icyo gihugu. Ziri kuza mu byiciro ziva mu duce dutandukanye turi kuberamo imirwano hagati y'ingabo za FRDC n'umutwe wa MA-23. Mu buryo butatworoheye twabashije kuganira na bamwe muri izi mpunzi. Uyu ni umwe wemeza ko aturutse mu gace ka Kicanga mu gihugu cya Kongo. Aratubwira igihe byamufashe kugira ngo agere mu Rwanda aho bari kwakirirwa. Bari kutwiruka ngo ntago bashaka umuntu wo kuvuga Ikinyarwanda. Kaza rero baba bavuye ku rugamba basanga umuturage bakakurasa cyangwa batakomere kugapfa. Ni abasirikare.
bakongo turangije ukwezi mu nzira urangije ukwezi mu nzira ugenda ucumbi ubwo se mwaryaga gute mwitwazaga wenda nk'impamba aho twacumbikaga baduherezaga ibyo kurya byarabigoye nyine aho twacumbikaga badufashaga bakaduhereza ibyo kurya twaba tugiye kuza byabyarayemo bakampereza ibyo mpfunyikira abana nkaza ndi kubaha Izindi munzi ziri kugira amahirwe yo kugera mu Rwanda ziratubwira ko nyirizina zihunze zirasaba leta y'u Rwanda ko yazifasha kubona aho kurambika umusaya mu gihe igihugu cyabo kitaragarukana umutekano mu kibara abari kumpiga ngo umwana wanjye ngo ni umusirikari ubu misinirayo mu kibara nanyuze mu kibara naje sinziho naragutotezwa mbere ngo natwe turapfa ngo nengo abana bacu nibo bari kubica bwe no guhunga turuko twaje ntacyo dufite twaje nk'impunzi zacu twabistaye akenera ubufasha taki we kutwirukankaho atwirukankaho nimwe warunangiriro nirukanka gutyo naba nabasirikare tu ntabwo nzi ngo ni bwoko ki kinshi twabitaye tubereye aho turi kwifuza kuba dufasha kuko ibyo byacu byose twabitaye baramwisha ubije ubundi twifuza kuba dufasha twari twumvise ngo bari gushyira abantu mu nkambi twari tubyuze ngo natwe turemba badufasha bakadushyira mu nkambi hamwe n'abandi Akarere ka Rubavu ni kimwe mu turere duhana imbibi n'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo izo mpunzi ziri guturukamo aka karere ni nako kari kari kwakira by'agateganyo izo mpunzi Ishimwe Pacifique ni umuyobozi wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage mu karere ka Rubavu avuga ko izi mpunzi ku bufatanye n'inzego zitandukanye bari kuzifasha kubona iby'ibanze mu kubitaho abaza batugana basaba ubuhungiro turabacumbikira cyangwa se tukabubaha nk'uko biteganijwe je ntabwo ari ikibazo ariko ntago barimo gucumbikirwa mu karere hari uburyo ubuyobozi bwacu burimo kubafasha kugira ngo barusheho kugubwa neza kandi igihe habonetse agahenge bagasubirayo nta kibazo nibyo nababwiye hari abarimo guca ku mupaka bavuga ko bakeneye ubuhungiro ariko nababwiye ko ubuyobozi bukuru bw'igihugu bufite uko burimo kudufasha kubitaho ariko mu karere kacu nta munzi zirimo Izi mpunzi ziri kuva mu gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kugeza ubu ziri kwakirwa mu karere ka Rubavu ariko ziri guhita zijyanwa mu nkambi y'agateganyo ya Kijote iherereye mu karere ka Nyabihu kugeza ubu Leta y'u Rwanda ntirashaka gushyira hanze umubare w'impunzi zimaze kugera mu Rwanda cyangwa ngo igire ikitangaza ku buryo zizakomeza kwitabwaho Inshuro nyinshi Ijwi ry'Amerika yagerageje kuvugana n'abashinzwe ibyo kwita ku bibazo by'impunzi mu Rwanda ntacyo badutangarije ari nayo mpamvu tutabashije kubona uko twinjira mu nkambi ya Kijote izo mpunzi ziri kwerekezamo gusa amakuru yari yanditswe muri kimwe mu binyamakuru byegamiye kuri leta imbere mu gihugu yagaragaza ko mu nkambi y'agateganyo ya Kijote hashobora kuba hamaze kugera abasaga 200,000 hari andi makuru yemeza ko nyuma yo kugezwa mu nkambi y'agateganyo ya Kijote izi mpunzi zishobora kwimurirwa I Gatori hafi y'inkambi ya Mahama icumbikiye impunzi z'abanyekongo n'abarundi Mu ijambo risoza umwaka yagejeje ku Banyarwanda n'abaturarwanda Perezida w'u Rwanda Paul Kagame yumvikanye avuga ko u Rwanda bereye ku isonga rucumbikiye impunzi z'abanyekongo bagera ku 2007 kandi ko rukomeje kwakira n'izindi mpunzi ziva muri icyo gihugu u Rwanda rumaze imyaka isaga 20 rucumbikiye impunzi z'abanyekongo ruvuga ko umunota ku wundi izashaka gusubira mu gihugu cyazo ntawe ruzakumira ni mu gihe mu bihe bitandukanye rwakunze gushinjwa n'amahanga kugira uruhare mu mutekano muke uri mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ni ibirego ruhora rwamaganira kure tuyishime Gloria Ijwi rya Amerika mu karere ka Rubavu